abaturage ba mu karere ka Rusizi bagize ibibazo ejobundi by'umutekano muke. Ubutumwa tubafite ni nk'uwo dufite abanyarwanda bose, aho umutekano utabonetse uko bikwiye ni ikibazo twumva twakwihutira gushakira umuti. N'icyo kibazo nacyo cyabaye muri Rusizi nacyo kizabonerwa umuti. Sinibwira ko bizasubiramo kabiri gatatu, nta buryo bwo kugikemura cyangwa nta ababitera batarumva ko bidakwiye. Amakuru dufite ubu byaturutse hanze, hari abanyarwanda bakoranye n'abo baturutse hanze gutera ibibazo, bateye grenade, barashe abantu, hari abakomeretse, hari abapfuye, hari n'abafashwe babigizemo uruhare, bamaze gufatwa. Turacyakurikirana neza kugira ngo tumenye ukuri kwabyo, hanyuma hari uburyo bigenda bikemurwa bitewe n'urwego bigomba gukorerwaho.